abantu banje bari kuri groupe ya WhatsApp mumereye nabi ngo ntangire mbereka ama promotion. Ku bantu batabizi, namaze kugera mu Rwanda, kandi iyo maze kugera mu Rwanda mba ndimo ndafata rendezvous namwe ku muntu uwo ari we wese wifuza uruhu rwiza, kumenya amavuta wakoresha, byose byose ufata rendezvous kuri iyi nimero ubundi ukaza tukaganira nkakugira inama. Ariko ikindi kintu kirenze nkora ni ugutanga promotion, ibiciro byose mba nabihananuye. Ubwo rero abantu bo kuri groupe yanjye ya WhatsApp bari kumbaza ibintu biri kuri promotion, nibyo ngiye kugenda mbabwira muri iyi minsi. Ikintu cya mbere ngiye kubabwira ni kuri izi parfum. Niba hari parfum zihumura kuri iyi si, aho witera akantu kamwe kakakwirirwaho umunsi wose, noneho no mu myenda niyo uyifuze ntago iyi parfum izavamo. Abantu benshi iyi marque ntago bayizi, yitwa Okcha, ni bakora parfum zihumura neza. Noneho akenshi biyinspira kuri parfum tuzi zihumura cyane, zihenze, noneho bo ibiciro by'iyabo bakabihanura. Ubwo rero izi parfum nizo nakoreye promosiyo ku bantu bari muri groupe zanjye, ngiye kubasobanuriraho gatoya. Nabahitiyemo izo nzi ko mukunda, ntangiye kubamenya, nzi ibyo mukunda. Ubwo rero twagiye ngiye gutangira mbereke, muri kubibona ukuntu ibimeze. Ufungurira hano ku ruhande ubundi ukaburagiye. Iyi ngiyi yitwa Suiven, iyi ngiyi muri kubona. Iyi ngiyi ni mwene ya parfum y'abantu bakunda guhumura, mwene za mpumuro ziri special. Ni ukuvuga ngo ifite impumuro nziza ituje. Mbabwije kuri ku parfum narayiteye, umuhungu wanjye yanga kundekura. Ni ya parfum ikundwa, ni impumuro ikundwa n'umuntu wari we wese. Yanze kundekura aravuga ngo ndashaka gukomeza kuguhobera numva iyo mpumuro. Ihumura neza, noneho nukuciyeho. Ni mwene ya mpumuro, n'ubundi umuntu wari we wese ku ruhande wawe rwawe arayumva, ariko akumva umuhumuro mwiza gusa. Ntago ari bya bindi bipika ngo byice amazuru. Rekada ni zimwe mu mpumuro maze gukunda kuri iyi si, kuva natangira gukoresha amaparfe iyi yarandenze. Noneho ku muntu, reka tugende, iyi ngiyi ni ya mwene unimbura umuntu ubushaka guhumura, hahandi umuntu uri muri kilometero yumva ukuntu uri guhumura, wowe ukeneye iyi. Irapika, irahumura neza cyane ku buryo ahantu hose uciye bahita bamenya yuko wahaciye. Ni iyi ngiyi. Noneho hakaza, reka mbakomere, zose zihumura neza nk'uko nababwiye, maze kumenya ukuntu mukunda zino mpumuro. Nsigaye mbazanira ibintu nkurikije izo mwakunze cyane twazanye. Iyi ngi hari ikintu nari nibagiwe, zino parfum zakoreshwa n'abagabo cyangwa abagore, bose, ariko iyi ngiyi cyane cyane ngiye nyigira inama abagabo. Iyi ngiyi ibera umugabo ijana ku ijana, ifite ya mpumuro abagabo bakunda, twese turayizi za parfum z'abagabo. Iyi ngiyi irababera cyane. Nukwa ngo rero izi parfum zose narindi kubereka ziri kuri promotion ku bantu gusa bari muri groupe yanjye ya WhatsApp. Noneho nizi izizo burazizi, izizo maze kuzivugaho inshuro nyinshi, aya ma body spray nayo nabazaniye mbera. Amva mwarayakunze cyane, bituma nyagarura. Ubu ngubu rero nayo nayabashyiriye kuri promotion. Kugira ngo rero uze kuza kugura bino bintu byose murabizi, ni kuri nuguhamagara ya nimero ya Dia Shop, ubundi bagahita bababwira byose. Ariko ikindi kintu ndaza gukomeza mbabwira, nshuti zanjye muri groupe, ndakomeza mbabwira ibintu byose biri kuri promotion. N'abantu batari muri groupe, hari ibiri kuri promotion ku bari muri groupe, n'ibindi kuri promosiyo ku muntu uwo ari we wese. Ndaza kuza kugaruka mbabwira. Ariko ni mutaruzi iyi marque, ugenda uyishake, zino parfum zirarenze. Mwakoze cyane nshuti zanjye, kurikirana iyi video, mukomeze mugire ibihe byiza, turacyari kumwe.